Chérie, I love you so much. Ni ukuri kose ngenda gukunda, urumva, kandi ngenda nabibwiye n'ababyeyi. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ko urukundo ngukunda ari kimeza. Ni ukuri chérie, ni kimeza. Ndabizi. Cyane. Oh mama, ariko mana, igikobwa kumana ntabundi. Chérie, njyewe ntakubeshye, bitewe n'ukuntu ngukunda. Chérie, je t'aime beaucoup. Nanjye. Cyane, nukuri. Aha, un petit bisou. Aha, merci d'avance, chérie, love you. Chérie, twagakoze ibintu. Reba imyaka tumaranye, nubwo ari mikeya, ntabwo ari mike, ni ukuri kose. Niyo mpamvu urukundo ngiye ngukunda, urukundo ubundi ngukunda, chérie, ngiye nikimeze ubundi. Niyo mpamvu nshaka ko, urumva, nshaka ko nyine, reba imyaka ishize nyine, chérie, abandi ba chérie bajya bakora ibintu. None se urashaka? Kandi ndashaka nyine, nawe ndashaka ko dukora ibintu. Umva nkubwiye, ibyo bisubizo bikure. Ntabwo dushobora gukora ibintu ngo ni uko ugendeye ku bandi. Tugomba kubanza tukabishyira imbere y'ababyeyi. Se chérie, ntidukundana? Nimba dukundana se, ni ngombwa ngo dukore ibintu? Ma chérie. Bagiye rero bakujya mu matwi, ntabyo dukoze. Ma chérie, twagakoze ibintu. Ntabyo dukoze. Wagakoze ibintu. None se ntacyo, ariko ko ndagukunda, chérie, sibyo? Nta nubwo ari n'ibintu mba ngendereye, ariko nabyo byakabaye ngombwa ko dukora ibintu, chérie. Ese reba imyaka Tegereza, reba niba imyaka. udashoboye kwihangana, ubyihorere. Basi none se nabigira nte? Rega chérie, I love you so much. No kukubwira ngo dukore ibintu ni uko ngukunda ngewe. Njye rero ntabwo mbishaka. None se nabigira nte? I love you so, love you, chérie. Ariko chérie, twagakoze ibintu. Ahubwo mwihorere mbe nanigende. Ese uratashye? Ndatashye nyine, usashaka umwana n'ubundi. Mbese mama ntago ahari? Cyo ngicyo, ndatashye. Koko se uragiye? Ndagiye. Nsuye, nta n'ikintu cyo kunywa kinahari. Man, urabona nyine ni uko nyine nk'abakobwa. Sha, tujye hanze mutekereze ibyanjye mwana, mwatari kabisa. Rero nyine nta kundi, ariko nyine ndumva bishobora kuba bifatika. Burya ngo utsebuye ngo hari akantu ushaka kumbwira, Hafi ngo nyine. bimeze. Nawe dore ubu nyine nta n'icyo kunywa gihari, ariko mwana, njyewe umukobwa yaranyibye. Dukundanye imyaka ingahe? 5. Imyaka 5, ushaka kumbwira ko ngiye kumpa ku bintu, mwana, ari ibintu bya dada. Ubu ni ukuvuga ngo ntabwo uramanuka hariya hepfo mu kanogo? Bya yesu. Ubu dede yawe, ndavuga Ah, inzoka yawe ntabwo irinjira mu mwobo wa dede? Bya hehe? Baba we, waragowe kabisa. Narahuritse neza neza, nabaye. Ni ukuvuga ngo wowe, reka nkwereke, Ah. ubundi uba ugomba kumanuka kuri ka punkenshi ukumva akanyenga. Wowe uriya mubebe wawe uzamunyereke nkwereke, urumva uburyo abagabo Ushaka ushaka. Oya, ntabwo ari ukumurongora, ni ukukwereka technique y'uburyo uzamurongora. Amana, uriya mwana ndamukunda, mwana buriya ndamukunda bya. Wapfiriyemo nyine nuko, ariko ngewe buriya. Ubundi ngewe njya nibaza, mwana, paci, ngewe ndiba ngewe. Hasi ubundi wowe uri mbwira muzima. umutima. Oya, ubundi wowe uri muzima? Mwana. Urakokinga ntari? Kuko Imana ndagira. Inkoni yawe ntari iracyagororotse neza? Si ubwo Cyangwa mwana. igenda imeze? Ejo bundi yaransuye, ndamwinginga, ndamubwira wambabariye kuko mu by'ukuri ngewe ukambabarira. Ese ko- Basi urumva ni ukuri Wenda no kw'Imana. kurira, mwana. Oya mwana, ngewe. Imyaka 5 irashize, ntabwo urarya ku kanyenga ngo wumve ubwiza. Wapi mwana. Umva nyine, ndeba nyine, wumve ukuntu nyine. Ejo uretse ibyo ngibyo kuvuga ngo ni utubandana n'uduki, ngaho reba umukandara nsigaye ngira, yarandeye, yaramaze, ngaho nawe ndebera arase. Uriya mwana ariko ashobora kuba ari Yarandangije umukunzi. neza neza. Nubwo mukunda. Akananyima mwana. Ashobora kuba n'ibihe bikura. Yakamaye. Kabisa. Yakamaye, ni ukuri kose, kuko amafaranga amaze kundya mu myaka 5, mwana, paci, ni menshi byatari. Sha, waragowe kabisa. Ntagowe byatari. Ariko ari ngewe buriya, ukamunkopa umunsi umwe gusa, umwe wonyine, nibyo nshaka ahubwo wowe. Bimeze bite, mwana? Ah, Eric. Uje muri siporo, mwana? Musaza, ko wabuze zifata hano nyine ntari, ariko rero turaburanye, usanze ngewe n'umuvandimwe hari utuntu turi kuganira. Buriya rero ibyo Njyewe, twari mwana, turi njyewe. kuvuga, urumva? Buriya uriya mubebe wawe, urumva, uriya mwana ugomba kuzamukora ikintu bita umuti. Ukamushimira ahantu atikora. Ese primus ahubwo wanasanga ari sha. n'ababire bana esprit. Yes, mwana. Ase udusitori muhamwe hano tuba tumaze gutera. Sha muhungu wanjye se shahu, hari utuntu twari Ahubwo yaramarije mwana, arananyima mwana, aranyimye Ariko neza. Eri, waba weretse siporo ukumva zino nko Ndahiro. we numfashishirize uyu mutipe nawe. Reka nze. Ariko reka nkubwiye mwana iri Urabona akanyama. njye reka njye mureke reka nkubwiye mwana Paci, njye noneho mfashe umwanzuro, njye ngiye kuguhuza nawe noneho. Ahubwo ako kantu. Njye ngiye kuguhuza nawe. Nawe ako Urumva, mwana kantu Eric? ubundi niko wabuze. Yewe, dore ukuntu gahunda imeze mwana Eric, urumva gahunda ukuntu imeze, gahunda ni iyi ngiyi: umukobwa nyuma ubundi yaramarije. Uri umuntu w'umugabo. Ahubwo Ndi se umuntu wowe, w'umugabo, ahubwo se ni wowe ukuvuga ngo naramwotatira, ndamwotatira, ndinginga, imyaka 5 irashira. Ni ukuvuga ngo noneho ahantu bigeze mwana Paci, njye mukimfashemo icyo kintu. Eric, gahunda ukuntu imeze, yagiye kuntera Nta ipasi n'ijana ngira. anyereke uwo mukobwa, ubundi njyewe tumukorere umuti, urumva, ahantu utamushimira tuhamushimire, urumva, aho Oya. urasanga n'abantu bamuryaho ugaramye. Ugaramye rega, ndabeshya rateri? Ahubwo wowe urizezenge, warazazamye, None uri indangare. Nongeye mbivuyemo. Mu kinyarwanda cyiza ubwo waba uri nk'igishwi imyaka 5. Nongeye mbi Ubwo wasanga ubwo wowe ugenda uri nka ba bandi uba ufite twa tuntu tw'utugambo. Ngo ibishyimbo bireze, ngese ngo umurima wanyu ngo urakera. Ushobora Oya. hari abana baba bafite amagambo yabo. Amagambo meza. Hano ubu nanjye ngo mfite inshuti. None se sibyo? Ahubwo se kakantu kawe turiho wenteri Kahise. we munyereke, ejo uzamunyereke. Njyewe mwereke ikintu uburyo nshaka. mugukururira, nzamukuzanira neza, ariko nawe uzaba Umva ubiri. Mwana Paci, ngiye mureke mwana ibintu nk'ibyo ngibyo. Ubu nanjye najyaho nkavuga ngo mfite inshuti, yongeye ikintu nshaka, ndagira ngo dupange deal mwana, ibintu byumve neza, sibyo mwana? Wowe ufite ifaranga, ngiye narashire mwana Eric, urumva? Uzahore kwa Karasira. Kwa Karasira ubundi se Karasira Kwa Karasira. ariko nashiriwe, ariko mwana uba ufite amafaranga. Ngiye kofi ndayifite mu mushinga. None zo njye si ureba ko nashiriwe? Wowe warashiriwe, dore n'umukandara ntucyusa. Wambara. Dore wambara rase ni imishuko. Nyine dore deal ukuntu imeze: ejo tuzahagarara kwa Karasira, niduhagarara agicaye tuzaba tuhagaze ejo mu gitondo. Ejo azamutwereke. Uzamutwereke, nawe nzakwereka akantu nzagukora. Mwe muzankorera umuti Musaza. bamutahe, ntabwo twatetse uyu munsi. Yegerereyo mani nyine se shaka. Umunsi mukecuru ntabwo yatetse, reka mfunga. Ariko watubereye fode. Amaze babereye fose imyaka 5 kugira ngo ni mike wangu. Ni ukuvuga ngo dore ikintu nshaka bro. Aha. Njye baby ndashaka kumenya nimba hari abandi bajama ajya kuki njya nyuma vi. Uwo mura ndaza gutestinga njye. Aca Ndaza hano, ma. gutestinga. Anyura hano. Aca hano, ahubwo se singuriya ma? Uriya Uriya, ahubwo ngenda mwana ndaba niriya mwiza mbona agasimbo. hariya. Ngenda ndaba ndiya Ariko agasimbo. arakeye, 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 sawa, reka noneho reka duhe umukuru. Wewe uba ufite amafaranga, wewe nyine inoti uzizamure. Sawa, nari reka nzarinda gato. Nongeye menye ukuri mana, ariko sha reka ndaje menye ukuri nyine. Nakumenya umuntu uranyima se ubundi kunyima ukicarira ngaho maze ndo uranyima ukicarira. Byiza. Erega uri mwiza cyane kabisa. Ese wabirya mu ki? Yesu we, kiri n'ukuntu nagukunze. Genda ubwire wakuntumye ko utambonye. Icyuki, garuka hano, ni ukuri kw'Imana, dore pesa kabisa, twe tuba dufite ikofi bebe bakiye. Wari kumaza. Ubona humura kabisa, ntugire ikibazo, iwanjye ikintu kitabuze ni dore. Ese ubundi wari ugiye hehe? Chéri, nayo ndi kujya mu rugo, twigire mu rugo. Ibyo muvuga byo sinzi kuko na reka ni mu bitetsi abetse umurimo mutatsi kibabaca n'ubuhatsi ndetse no kubabarira ababatsi, ibyo muvuga byo sinzi kuko nazi icyo mushaka. Chéri, ya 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 ya. Cyane tuzajya. Mama.